بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد بذنبه يتعطيكم جنس مريات تري ترموك بجلنيا كري الإخلاص ويمونسيكو الله سبحانه وتعالى

كوات كورا إباضي كنيما هنا، مولي إني عبادا يروكوندا، أهو الله سبحانه وتعالى يدود تجته كجاء إخلاص، مكومكوندا، ديسنا قكوندا، الله سبحانه وتعالى أسكوي هنالجيزا، كورا كورا إباضي كنيما هنا مولي إني عبادا يروكوندا، وتعالي اسكوي هنالجيزا كورا كورا اباضي كنيما هنا مولي اني عبادا يروزتي يروبزتي ومن الناس ما يتخذ من دون الله أندادا، يحبونهم كحب الله. ومن الناس نموان من يتخذ من دون الله أندادا هرابان بفتا ابن بتري الله سبحانه وتعالى هنو الله سبحانه وتعالى يبيز أندادا أندادا أَنَدَادَ جيب

urukundo rumeze gute ni rwa rukundo rurimo kwisuzugura rwa rukundo rurimo kwicisha bugufi rwa rukundo rurimo kumvira rero ibyo bintu allaha ushoborana batara yabyise andada yabyise ibigigwamwana kubera yuko babigereranya cyangwa se babikorera ibanda y'urukundo rero bagereranya urukundo bakunda Allah n'urukundo وكنوا إيجابينه الله سبحانه وتعالى أَتَاكَ أبي منا وبعدي وبفترة وحيدي وبفترة إخلاص يكبا كونه الله سبحانه وتعالى وركون رجما إخلاص والذين آمنوا أشدوا حبا لله الله سبحانه وتعالى ركون الله ii aya ii dalili yeka natijiko jiku ikhlas mkukunda Allah subhanahu wa ta'ala uka mkundu rukundu tarimu banji kanyamana uka mkunda rukundu rutajiri kunda icharisha chose desina noni Allah subhanahu wa ta'ala iya dhuti jesina kukunda inu ngay محمد صلى الله عليه وسلم كرشا وكدو كوندا إجري جوسي ديسنا كرشا وكدو كوندا لتناتك أوغاتو عن أنس ابن مالك رضي الله عنه قال أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين إن ويمان محمد صلى الله عليه وسلم أبزتي مغمرين لغن هدري مرا مباكا أبا هوندا كرشا أوكو أكون دبا نبي kurusha uko akunda ababyeyi be kurusha uko akunda abantu bose mu yindi hadiriri no kurusha uko yikunda ubwe ku giti cye ibi byose ni ibyerekana yuko urukundo ari ari ikomeye cyane hanyuma aho wa batara anadutegeka gukunda abemera amana ndetse no kubakunda urukundo rurimo ikiraso urukundo rudashingiye ku nyungu z'isi rukundo rudashingiye ku cyo cyose وقال الله سبحانه وتعالى، الله سبحانه وتعالى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن محمد صلى الله عليه وسلم يرثي ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. وأندي n'uburyohe n'icyanga cya imani icya mbere ayakuna allah warasuruweho ahabwa irayihema imasi wahoma ni uko agomba gukunda Allah azanye ye kurenza uko akunda icyo aricyo cyose icya kabiri ari naho tugendereye wayihebwa rra rra icya kabiri ni uko agomba gukunda uwo ari we wese نوكو أقومك وكن، كنت جد وكندا، ولتسيوكو أقومك وموكندا كويرا الله سبحانه وتعالى، أقومك وجد إخلاص مكومكندا. من حديث يحيى بن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن إيمانا محمد صلى الله عليه وسلم يرزق من سره أن يجد حلاوة الإيمان. فليحب المرء لا يحبه إلا لله وهوندي أشاكم فإتشانجة إيماني إيماني إجرى لذة إجرى إتشانجة إجرى تست إتشانجة إيماني نقول يا الله سبحانه وتعالى أفنغورا إجتوزة جمونو هجما الله سبحانه وتعالى أقام شرم إتوزه umutima ugatuza umutima ukumva uburyohe rero uriya buryohe umuntu yumva iyo ara yaguye igituza cye umutima ugatuza bitewe no kumva amagambo ya allahu suhanu wa taala bitewe no kwibutswa allahu suhanu wa taala bitewe n'uburyo ashyira mu bikorwa amategeko ya Allah suhanu wa taala hanyuma Allah akamufunguriza igituza hanyuma akamuha ituze akamurinda umuhangayiko aho abandi bose baba bahangayitse aho abandi bose baba bafite ubwoba ubwo ngubwo ni buryohe bwa imani rero iriya saada iriya tuzi umuntu aba afite iri buriya ni buryohe bwa imani rero kugira ngo umuntu abone buno buryohe bwa imani فليحب المرأة نوكو أغومبا كوكونا أوالويسي لا يحبه ناجيني كنا إلا لله وليس مكون إخلاص أمكون زي الله سبحانه وتعالى وقد أفاد هذا الحديث أي حديث إذ كدوها إفايدة تنسيت جترفنا أن محبة المؤمن

anamaha batari ntukumene turabona ko gukunda umwemeramana umuntu kuba yakunda umwisiramu mugenzi we umwemeramana ushyira mu bikorwa amategeko ya allahu supanu wa taala akamukunda nta kindi kintu amukundiye uretse kumukundira yuko ari umuntu wabaha allahu supanu wa taala ari umuntu

bitandukanye no gukunda bishingiye ku nyungu cyangwa se ku buryohe bw'isi ugakunda umuntu kubera yakora ari umukire ugakunda umuntu ko hari ubufasha runaka aguha ugakunda umuntu kubera ko hari hari akativito runaka muhuriyemo cyangwa se hari ibikorwa runaka amuhuriyemo cyangwa se ari mwene wanyu n'ibindi byinshi abantu bahuriramo bigatuma bakundana rero kugira ikarasi mu rukundo nugushyira hasi ibyo byose ugakunda umuntu kubera allaha ushoborana ahubatara ndetse kugira ikirasi muri urukundo ni ukwirinda kuryarya umuntu ukamubasha kumukunda kandi utamukunda niyo mpamvu rero hari itegeko kugira ikirasi muri iki gikorwa cyo gukunda hanyuma umuntu agakunda umuntu kubera Allah atamukundiye ibyo afite atamukunze kubera impamvu iyo ari yose kubera yuko ibintu byose bituma abantu bakundana bitari kubera aroha ubusobanuro bwa ta fa in na mani ahabaho rida reka mahabatuhu ibintu byose abantu bashinjwa bakundana byose bigerageye he urukundo rugahagarara intasarabuza reka la marado igihe ibyo bintu bituma bakundana bihagaze iyo abantu bakundanye kubera ubucuruzi iyo ubucuruzi buhagaze bano bantu urukundo rwabo rurahagarara iyo abantu bakundanye kubera yuko ari abantu bahuriye muri koperative runaka cyangwa se ibikorwa runaka iyo ibyo bikorwa bihagaze bano bantu urukundo rwabo rurahagarara

rukundo rushingiye kuri Allah subhanahu wa ta'ala uno rukundo nta kiruhagarika ndetse ntabwo ujya ruhagarara naho bya bindi bidashingiye kuri Allah subhanahu wa ta'ala cyangwa se bidafite ikhlas bishingiye ku kintu kintu njye nta kabuza birahagarara ndetse bikarangira rero wa wundi wakunze kubera Allah subhanahu wa ta'ala rukundo ntabwo rugira hagarara uno rukundo ruraramba قال إمام ابن القيم رحمه الله والمحبة هي والمحبة في هذا الزمان قائمة على المصالح الشخصية وهذه هي محبة عرضية التي تزول بزوال موجبها فإن من ودك لأمر ولا عنك ahangaha ndakayira iyi impamvu n'akagira imiyoborohere ahura aratubwira ati turukundo rwa kino gihe urukundo rw'abantu ba kino gihe aya magambo impamvu n'akagira imiyoborohere ahura iyo avuze mu kinyejana cya munani ashize imyaka myinshi cyane muri za magana avuze aya magambo ku gihe cye turukundo rwa kino gihe twega abakino gihe tuvuge iki aho abantu bose hafi ya twese duhugiye mu isi cyangwa se ibintu byose byose tubikora dushingiye mu gushaka isi warema haba ibyo twifuye haba zamane turukundurwa kino gihe aho imatuna aramu masari he ishakasiriya rushingiye mu gushaka cyangwa se ku nyungu zigendanye n'umuntu ku giti cye aho umuntu akunda umuntu kubera icyo amushakaho aho umuntu abikira undi muntu hanyuma yamara kubona ibyo yamushakaho ubushuti bugahagarara aho abantu kuri kino gihe bakoresha abandi yagira icyo amushakaho akamwigereza hanyuma inyungu zarangira agatera inshuti noneho hari n'abandi bantu barengera iyo yifashishije nawe amwifashije usanga atamuha ubufasha

uru rukundo urukundo rushingiye ku nyungu z'isi ndetse n’urukundo rurangira igihe izo nyungu zirangiye igihe iki ngiki cyatumye mu uhura cyangwa se icyatumye mu bice uti kirangiye ubwo urukundo rurangira ariko urukundo rwa kino gihe rw'abantu ba kino gihe rero urukundo rutarangira rukundo rurimo ikiraso rw'abantu bakundagiye nta kindi kintu bahuje nta kindi الله سبحانه وتعالي وعلى هذا كجيبيو تجري عمة المحب تجري محبة الخلق بعضهم مع بعض وهذا لا يثابون يصاب لا عليه في الآخرة ولا ينفعهم بل ربما أدى ذلك إلى النفاق والمداهنة fakanu fi lahirati min ahila ilazina baduhum libadin aduwansundmuburyobwuburyarya babeshanya burime wese abaramugenzi we hari rukundo rwo kubarana urukundo rudashingiye kumisingi yukuri ari urukundo rw buryarya ndetse n'urukundo rwo guporofitana ديرو أروكونغ هرونجو روكو موسيمروكا، فنوا فانوا فزابان الله سبحانه وتعالى ألف القرآن هجرتي، الأخلا بابا نبغاكوا نجحنا كريسي، الأخلا يَوْمَئِذٍ إذن بعضهم لبعض عدوا، إلا المتقين. ba bakundanye badakundanye kubera Allah subhana wa taala bakundanye kubera inyungu z'isi abangaba ku munsi w'imiruka bazaba abanzi bakomeye cyane ku munsi w'imiruka inshuti ari uyawuma irene kuri uwo munsi inshuti magara ba bandi bita inshuti magara hano kuri iyi si ku munsi w'imiruka bazaba abanzi iremutakira uretse ba bandi ba bemeramana bakundanye kubera Allah bafite ikiraso ubushite bwabo nibwo buzakomeza mpaka kugeza ahira naho abandi bose bakundana kubera inyungu z’izi ariko urukundo impamvu ntukagime yise urukundo rw'uburyarya urukundo rurimo ni faka urukundo rwo kwereka umuntu yuko umukunze kandi mu mutima umufitiye urwango rukomeye cyane umufitiye amashyari n'ibindi byinshi rero kugira ikararasi mu rukundo ni ugusukura umutima wawe ukavanamo inzangano ku muvandimwe wawe ukavanamo amashyari ku muvandimwe wawe ukavanamo ibindi bintu byose byakwanduza urukundo hanyuma ukamukunda kubera arohoshobanuwa ati ara ndetse ukamukunda nta kindi kintu umukundiye uretse yuko umukunze kubera yuko ashyira mu bikorwa amategeko ya Allah cyangwa se umukunze kubera yuko akora bya bindi arohoshobanuwa ati ara akunda kubera yuko mu gukunda arowa haningiramo gukunda ibyo akunda

uruzakomeza mpaka mpaka ubuziraherezo urukundo rwabo ruzakomeza yewe n'umwe arjyana bazaba bicaye hamwe baganira ndetse bavuga ku buzima bwabo bwa hano ku isi nkuko allah yabizanye muri zimwe muri ay'amikorani ibyo byose ni ibyerekana ukuntu urukundo rurimo eshyura hasi urukundo ruramba

من هيمو الله <سؤال> سبحانه وتعالى كموسم هو أو الله سبحانه وتعالى وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يقول يوم القيامة

لذلك يجب أن يكون هناك كثير من الأشخاص الذين يريدون أن يتواجدون أين المتحابون بجلالي، أي تنبيه على ما في قلوبهم من إجلال الله وتعظيمه مع مع تحاب فيه وبذلك يكونوا حافظين لحدوده هانو الله سبحانه وتعالى بهم مغالا لتنبيه على ما في قلوبهم وكويل كانا يويدي مميتو زبيابو يكوانو وانو مميتو زبيابو هاري هاري مو... تفزة الله سبحانه وتعالى هاري هريمو. مو ايه hari harimo gukuza allahu suhwanwa wa mu mitima yabo rero kubera gukuza ndetse no gutagatifuza atifuza allahu suhwanwa wa tawe ni icyubahiro gihanitse ndetse no kumuha ikuzo rihanitse bano bantu barakundanye yabonye mugenzi we ari umuntu uha allahu suhwanwa wa ikuzo n'icyubahiro kubera ko nawe abimuha bituma amukunda yabonye mugenzi we ari umuntu utuje ukora iswara ayikorera ku gihe hari umuntu wa ibada ari umuntu bataguhiri hanyuma kubera ikuzo afite mu mutima we cyangwa se ikuzo aha abawusubi hanubataha ari kuza riri mu mutima we bituma akunda mugenzi we niyo mpamvu rero abawusubi hanubataha ku munsi w'inyubako zo guhamagara noneho hano rero bahuriye cyangwa se bahuriye cyangwa se bakundanye kubera guha allah suhanu wa ta ikuzoni icyubahiro ndetse no ku kumutagatifu za kuri ibyo mpamvu rero wabizayarikaya ku ntuna hafi z'iyi na lifodo deyi hanyuma kuri izo mpamvu zo guha allah ikuzo icyubahiro n'ubutagatifu byatumye bacunga imbago za allah suhanu wa ta دون الذين لا يخفزون حدوده لضعف الإيمان في قلوبهم بيتان دوخي نبابا عندي إيم الله سبحانه وتعالى بيتيوي نو دعيفو بغا إيماني إلي مبتو زبيابو ليني مانفو الله سبحانه وتعالى بانو بانو أزا وهم أين المتحابون في الله ينجيكا وعلي بسبانروه

نجوها إكوزو الله نتي نقوها الله إكوزو نبو تقدفو وميتي قال ابن عبد البر رحمه الله عبد البر أسواني حديثي ويرفتتي المتحابون بجلالي أي المتحابون فيّا بابا نيكوبي الله سبحانه وتعالى على الله ومن اجلي اجلالا وَمَحَبَّةٍ وَمَحَبَّةٍ و الله سبحانه وتعالى و تكتفوكا الله, الله سبحانه وتعالى

ibyo <migila> bisobanuro birapfuye ibyo <migil> bisobanuro bigeze no hadisi ndetse n'izindi hadisi nyinshi hadisi yenda ivuga abantu barindwi bazaba bari mu gicucu cya ara supahani wa, wa ta'ala. ntabwo ari arushi kuko arushi muri hadisi ntabwo irimo iyo tuvuze igicucu cyangwa se e, aba bantu bavuga arushi cyangwa se igicucu cya arushi ya Allah supahani wa ta'ala mu rwego

ahangaha ubyumvikane neza umunsi nta gicucu kizaba gihari uretse icyo gicucu gusa rero izuba rizaba ryamanutse bano bantu ku munsi w'imiruka kubwo kubaha icyubahiro ndetse n'urwego ruhambaye allahu subhanawata ara azabashyira mu gicucu cye kubera ikirasi yabo

nta kindi kintu umuntu akunda iyo uwo muntu atamukunze kubera isi ahubwo ni ukumukunda afite iraso ntabwo byajya burimo nta kubeshyanya abangabo nibo bazabona ibihembo turimo turavuga muri iyi hadisi nibo babona uzakunda umwemera wemera allahu subhanahu wa taala muhurizo ndaho ata muryarya urukundo hari urukundo rusukuye wayuhebuho riduha ihe iri amukundiye yuko amuhamagarira ibyiza uwarufi ngira nda ndetse anamuhamagarira no gukora ibikorwa byiza amukorera dawa awa amukorera vuba butumwa amuhamagarira inzira nziza ndetse karamuhamagara gukora ibi inzira nziza ndetse karamuhamagara gukora ibikorwa byiza watari ari imihidini ndetse no kumwigisha idini ngo ni ngorokondo rero rurimo ikararaso ngo ni rukundo rudashingiye ku nyungu z'isi urukundo rushingiye kuri ibada

فمن الحب في الله عز وجل حب أوليائه وهو هندي الله سبحانه وتعالى كما وهو هندي أكونا الله سبحانه وتعالى حب أولياء الله عز وجل ويرو الله سبحانه وتعالى تناسب مغكوندا الله سبحانه وتعالى

<سؤال> فقد حب الله سبحانه وتعالى وكن زي الله سبحانه وتعالى لأن يكون زمن الديني نوان وجيش ديني ويكون زمن كون زي الله سبحانه وتعالى نوان كون زي الله سبحانه وتعالى ديرو وكون دا وكون زي الله سبحانه وتعالى نوكون دا الله سبحانه وتعالى ابكونزي با الله سبحانه وتعالى باندي عن عباس رضي الله عنه قال ما ابن عباس رضي الله عنهما الله مشي ميو قال سو رسول الله صلى الله عليه وسلم من اولياء الله من اولياء الله ان هي منا صلى الله عليه وسلم جزوتي أبو الله سبحانه وتعالى نباندي نباندي قال من غيمان محمد صلى الله عليه وسلم أصب زجرتي الذين إذا رؤوا ذكر الله نبابا الله سبحانه وتعالى أريبك يعني

abakunzi ba ariya w'ubusobanuro ni abantu babandi ibikorwa byabo iyo ubibonye biba impamvu y'uko wibuka ariya w'ubusobanuro ndetse n'imvugo zabo yuzumvikije ziba impamvu yo kwibuka ariya w'ubusobanuro ni abantu batara babura n'abakunzi ba ariya w'ubusobanuro ni abantu batara babandi batinya ariya وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن غيمان محمد صلى الله عليه وسلم روزتي إن من عباد الله لأناسا ما هم بأنبياء ولا شهداء موانو وغرقها الله سبحانه وتعالى هرابانو بتلين من ولا شهداء دسبتين وشهدي يخبتهم الأنبياء والشهداء يوم القيامة هذه هو بانو الله سبحانه وتعالى بها بمكانتهم من الله تعالى كويرو الله زابها نمنا الله زابها كموسم ملوكا إنو زيمانا ndetse n’abashahidi bazishimira urwego ruhanitse abantu batari abashizeho bazarwishimira kurwishimira si ukuvuga ko aba bantu nk'uko abasobanurozi bahari tubivuga si uko bano bantu baza bafite imyanya iri hejuru kurenza imyanya imwe y'imana ndetse n'abashahiri cyangwa se ari uko intumwa z’Imana zizifuza imyanya y'abana ba nahoya ahubwo ni mu rwego rwo kuba felicitasiyo mu kwishimira cyangwa se mu kuba felicitasiyo umwanya uhambaye abaswaba bumvise iyo magambo hari abantu si abashahidi nta n'ubwo ari n'umwazimana kubera urwego aho ruhamba yazabaha azabaha zimana nabashahidi

نبابانی با الله سبحانه وتعالى على غير أرحام بينهم و کندن حاوی واندی مجبور هجتی و ولا اموال يتعاطونها ولا اموال يتعاطونها ndetse bakundana nta mitungo bagurana cyangwa se nta bucuruzi bakorana mu yandi magambo cyangwa se nta zindi nyungu bafitanye hagati yabo nta sanu bafitanye nta bucuruzi bakorana ngo bibe impamvu y'uko bakundanye ndetse nta n'impano bahana wenda ngo zibe ikiguzi cy'urukundo rwabo hanyuma nyuma y'imana muhammad israel kagame wasilamu kagira ati wa

abasobanuro batandukanye ko umunsi w'imiruka azabaha urumuri ruhanitse ndetse azanabicaza mu rumuri bano bantu la hafu na ra hafa na ntabwo bazagira ubwoba ku munsi w'imiruka igihe abantu bazaba bafite ubwoba bukomeye cyane bano bantu bakundanye kubera Allah ntabwo bazaba bafite ubwoba igihe abantu bazaba وفي بغوبا ولا يحزنون إذا حزن الناس ديتسن هانو غوبازا جيغونا غايندا يجي هابا نوزا فتا غايندا كوميجاني وقرأ هذه الآية هجمين وإيمان محمد صلى الله عليه وسلم ألا نجي كفوكي مغامبو أيتا سوما إي آية

الله سبحانه وتعالى وكوندا بابي أبا كونزي الله سبحانه وتعالى ندتي تبونا مو إتجيك وجيكو كوندا الله سبحانه وتعالى مجن حديث بيبت بسمي دهيرو كجيران قمونا وني بيهم بو هاري كونديسيو، سيو وعلم من ينزيوكو أن هذا ثواب في هذه المحبة menya neza yo kugira ngo umuntu abonetse awabu cyangwa se ibihembo bya runa rukundo by'ibara y’urukundo inama ya kuntu iraka natirira hita araka risatane ni uko urwo rukundo rugomba kuba rwejejwe rufite ikarasu rufite ikarasu nta buryo burimo nta zindi nyungu zisi zirimo نوكو رقم كبر المخلص أركبها الله لا يشوبها شيء من من الكدري ريكو جيبيو فلينظر الإنسان من يؤاخي ومن يحب ولا ينبغي أن يتخيل إلا من قد لمدينه rero umwe utwese turebere hamwe cyangwa se umuntu arebe neza yitegereze neza abo agira inshuti ze n'abo akundana ra ya mbari ayi rero umuntu nugera bikwiye ko yahitamo cyangwa se yakunda yagira inshuti ra mani kwa bisari uretse wa wundi الدين يجتمع سواه ونرفتيب كعب تونغاني، تسمى الدين تونغاني. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: حديث يجنا معاذ بن جبل يوم في محمد صلى الله عليه وسلم أجرته قال الله تعالى الله سبحانه وتعالى ربتي إني حديث القدس حديث الميمان محمد صلى الله عليه وسلم يجري كفاك الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى رجلتي وجبت محبتي للمتحابين فيا الله سبحانه وتعالى يتجتسي ويبقى جتسي يتجت. باندي الله <سؤال> سبحانه وتعالى الله <متنع> سبحانه وتعالى هذا الله سبحانه وتعالى الله

n'ibihe byayo bishimishije ariko ikibabaje muri kino gihe abantu basura no kubera iby'isi abakene ntabwo basurwa abadakomeye muri sosiyete baciriritse ntawe ubasura ntawe ubakunda niyo mpamvu mu byerekana yuko umuntu afite imani harimo no gukunda abakene

nta gihembo na kimwe cyaruta gukundwa na abawusu baharanaho batara hano ku isi rero kugira ikaraso muri iya mibare yo gukunda cyangwa se kugira ikaraso mu gukunda hari ibyo umuntu agomba gukora cyangwa se hari ibikorwa bikujya kugera kuri iyi karaso

haraza kwinjiramo no gukunda kubera allahu subhanahu wa taala kugira ishari mu gukunda ni ugukunda umuntu nta buriyarya ni ugukunda umuntu nta kindi kintu umukundiye na kimwe ni ugukunda umuntu utamukunze kubera impamvu z'isi nk'uko mbivuga uretse kubera allahu subhanahu wa taala uretse kumukundira idini ye kumukundira ukuntu akorera ibada

إنه أي مُحَمَّدٍ صلى الله عليه وسلم ما من لجلين تحاب في الله بظهر الغيب إلا كان أحبهما إلى الله أشدهما حبا حبا لصاحبه في حديثنا إلى الله سبحانه وتعالى rero mubona kugira ngo ugire ikarasi mu gukunda ni uko ugomba gukunda kubera a rwa icyo ukunze cyose gikunde kubera a umugore wawe umukunde kubera a inshuti zawe uzikunde kubera a icya kabiri ari mu bya ra eshatu z'i kwicarana

له في قرية أخرى. إن أيمان محمد صلى الله عليه وسلم was ومقاومي man. He صورة the man who was the man who ايمان the له فأرصد الله له على مدرجتي الله سبحانه وتعالى فأرصد الله له على مدرجته ملكا هن الله سبحانه وتعالى أمشي لهم مليك منزل

cyangwa se uyu mugabo ageze mu nzira Marika yahagazemo cyangwa se marike aho marike yararindiriye uyu mugabo kare marike yabujije yabajije uyu mugabo ahina turide ati yewe wa mugabo warajya hehe cyangwa se urugendo urimo ugamije iki muri uru rugendo kare hanyuma uyu mugabo asuza marike agira ati uride uri أريد أخان لي في هذه القرية. تنجي وينجي بصورا موبا نيوانجي مرو يمجي قال أنما مريكا يبزا يمجابو هل لك عليه من نعمة تربها تسي هذه النعمة. cyangwa se hari ibyiza cyangwa se hari bizinesi cyangwa se hari inyungu ufite muri uru rugendo muri kugusura uyu mugabo hari laka arahi heme na matine ha hari inema hari inyungu runaka ugamije mu kuba cyangwa se ugiye kuzana kuri uyu muntu hari ubucuruzi mufitanye hari bizinesi mufitanye hari diri mufitanye rara wamugabo bya amarayika ati hoya ntanyungu nimwe cyangwa se ntabucuruzi nabumwe ngiyemo la haira ani ahbabtuhu fillahi azawajalla ntanyungu nimwenabucuruzi ngiyemo nayinigabondafite uretsekmunt mukunda kubera allah wa wataala niyo mpamvu newenye kumusura nafashira urugendo ngamuji kumusura ntakindi بسي كم كون كبيرا الله سبحانه وتعالى قال فإني رسول الله إليك تنجيوي اني يعني الله سبحانه وتعالى يكون يرجه بأن الله وليك الله سبحانه وتعالى قد أحبك يكون الله سبحانه وتعالى كون كون bikaba impamvu ufata n'urugendo ukajya kumusura musura nta kintu ugamije ari ukumusura kubera Allah kubera ukuntu mukunda kubera allaha usuha abana batara arayanywejeje ngo amakuru meza y'uko Allah agukunda bapito hufi nk'uko mukundana cyangwa se nk'uko wakunze kubera allaha usuha abana batara

kubera allahu subhanahu wata'ala wa badlu almali ala, ala thalatha maratib gufashanya mu mutungo cyangwa se guhana umutungo bigabanyijemo ibice bitatu cyangwa se gukemurana ibibazo hagati y'abantu gufashanya bigene no mutungo bigabanyijemo ibice bitatu ahwanuha urwego rwa rwa nyuma cyangwa se urwego rwo hasi urwego rwo hasi ari mu sahamatu filimari ni ugufasha umuntu ukoresheje umutungo muke cyangwa se umuhaye utuntu dukeya wa awu sata ubuha ni urwego ruri hagati no hagati ari mu wa sato ni ugukemurira umuntu ikibazo cyari kimukomereye umuntu waraburaye ukamushyira icyo kurya umuntu afite amadeni menshi uramwishyuriye umuntu yabuze mu z’abana y'abana urayamuhaye n'izindi nzira nk'izo ngizo wa araha naho urwego rwo hejuru urwego ruhanitse cyane takudimu ari ari fili nawe ni ukubanziriza umuvandimwe wawe imbere yawe uko wibanzira cyangwa se imbere yawe cyane ni ukumushyira imbere mbere ko ushyira imbere wowe nuko waharihi rote bato asudikina iyi ngiyi akaba ari umwanya cyangwa se ari urwego ngo abandi bagiye kure bafite urwego ruhanditse cyane nyuma y'urwego kuri z'imana hita bakurikira asidikira babandi batunganya byimazeyo abo nibo bari uru rwego ntaho twerwe badoha yifuza kino gihe uru rwego ntabwo turushoboye rero gufashanya no gutabana cyangwa se no mu buryo bw'umutungo biganjemo ibice bitatu cyangwa se inzego eshatu arwego rwo hasi gufasha umuntu akoresheje umutungo mu gihe magana atanu kumuha igihumbi akazi noneho urwego rwagati no hagati ni ugukemurira umuntu ikibazo cyari kimukumereye naho urwego rwa nyuma nakugugu hejuru nako ari urwego runnitse cyane noneho ni ukumushira imbere ukamuha bya bindi nawe wari ukeneye ukabyiyima ukabimuha uku ni urwego runnitse cyane rero gufashanya ni ikintu gihambaye ndetse ينغيمنا محمد صلى الله عليه وسلم دسنا وصحابة به بكبرت ويكريش نجن شكو عن ابن عمر رضي الله عنهما قال <applause> ابن عمر الله من يشمي وناس لقد أتى علينا زمان تكيوك <applause> هريجيه جاشزي تمسي <applause> هريجيه جاجزي uwama ahadun aha kabiri ntare wodeze nk'amihimin akihil musilimi hari igihe cyageze tukabona yuko cyangwa se tukumva yuko umuntu adafite ukuri ku mafaranga ye kurenza umuvandimwe we hari igihe cyageze kutwereka ko igihe aho umuntu ku mafaranga yumvaga yuko ntabwo urenganzira afite ku mugenzi we

بجاره بجاريه كم من جار متعلق بجاره يوم القيامة تنبان موانه كم كم روكا بزافتك من مجوسي نبتوني وابو كم من جار نبان قم متعلق بجاريه يوم القيامه يتعلق بجاره يوم القيامه يقول يموتون يبغى سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى يموتون ahadha alaqa babahu duni toyunguyu narakomanze amiza hanze naramuganyi ameza hanze ya allah uyu mugara gwo yungu kumfungurira yarariyi aranyima najenconji mugana arakomanga yanga gufungura famanaa maarufa تيمونو ياني ني يعني ياني يعني كوبييزا ومفونغوري يا ربي رواه البخاري في الادب المفرد في حديثي ني حديث صحيح يجي يعني من صحيح بخاري اموتاني اضافت اموتاني ووموجينزي ومجوسي umusore aze imbere ya allahu suhuha wa ta amurege amurege yuko yamwimye kubyiza yarariye we araburara yaranyweye undi arara inyota abana be barize aba mugenzi we ntibiga n'ibindi byinshi rero zino hadirite zose ni nziza zidukanguriza gukunana kubera Allah suhuha na wa ta ndetse no gufashanya kubera Allah na wa ta hamwe no kuba turi mu bihe bikomeye cyane ariko birashoboka yuko twagerageza uko dushoboye no ku ngufu zacu no kuri imari zacu nkeya tukagerageza ku bucuruzi bwa arawusubhanu na wa ta ara ajya twasiga mu batsinda na tafi ebyiri hadarakarabara wa na wa ta wa ra